Kiriya ni ugusara. Kiriya se nari ndwaye? Ubu se Ngenda gushaka kukubaza, ndagusuhuza, nkubaza ngo ninde ukunyuzeho, umusore umanutse yirukanka ajya kureba bene wabo, nawe nkaho utakumvisha ibyo nkubaza, ukaza umbwira ibyawe ntazi ngo ni ibiki. Ubwo se uri kumva ibyo ngusuhurije nkubaza cyangwa? Dore duhuriye aha kiruka, igisore kimeze nk'ikibiribiri, dore kirenze iriya. S'il te plaît, gereza aho. Nta soni keze dutangiye kubizana aka kanya tuvugana. Wibeshye ugira icyo uvuga, nanjye mvuga ibyo ukorana n'umugabo we. Nta soni. Rya rugo gusa. Ndababwira ko imyaka yanjye bayangije, sinzi ikintu kinyonera. Noneho ndimo gusaba ngo mundangire umuntu uzajya ncungiriza imyaka, ariko usaba ngo ibyo mbabwira ntabwo ari byo bareba. Kanyihere mama. Oya, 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 oya. Kanyihere we, umva ni ugukwimara kanya we, umva. Uriya mwiza mwana, uriya. None se uriya uzi ko biriya ari ibiryo bya boss? Nta isoni n'ako kantu urigiye kumukareba. Kurya bya boss? Ibyo kurya bya boss. Pasiteri. Nyine. Umugore we. Umugore wese, oya na umva tugende hanze toka. Cyane rwose. Iyo umenye ko ari ibyo ngibyo n'umwanya wanjye ntaye gusa, si ibyo ntanjye n'Imana ya 50. Ariko ubu pasiteri bw'ubugetura. Bo cya gikapu naguhaye nimugoroba wakibitse? Cya kintu wampaye nijoro kinini kimwe nagendaga nsunika nakirebyemo maze. Sakarashika. Yesu ashimwe cyane. Haleluya, shayidi reso mayidi shishikiya. Ah, haleluya, asante sana. Yesu ushimwe. Zamura icyubahiro. Madotayini haro shayidi. Uzi ko uzindukanye n'umwaka imbere yanjye? Ikibazo mfite gusa ni uko mbona ureba nk'ikinyogote cy'amazi ntenge mu murima. Urakora icyaha. Ariko ubundi mvugana n'abantu b'abasaza b'abatindi gute? Zamuka ugenda. Nta kuntu waba utamubonye asaza b'iki rwose, namwe abakobwa rwose ntabwo babacaho ngo muyobere. Namubona se simukure ko aciye aha ngaha? Kuko iyo ushaka kwirukana abadayimoni, cyambere urabanza ugahagarara nkabo kugira ngo ubone uko ubaca mu mizi ubarandure. Uje kubera we, ntabwo uje ngo gukizwa, uje kubera umuhungu. Wowe uravuga nanyanga nzagaruka kumara iki? Urabaza amenyo y'inko kureba umunwa. Barimo ni kubaza ibigambo byose mwagiye muhurutira bitabareba. Wazanywe no kwicara kuri gate, nawe wazanywe no mu masafuriya, mwinjira mu bibazo by'urugo rwanjye gute? Yesu! N'izina rya Yesu. Yesu, uri icyubahiro ni icyawe, ibyawe, ibyo turya byose niwo wabiduhaye, turagushimye cyane Mana. Ni iki? Reka nguhe. Ariko kwifuza kumenya ibintu byinshi ku muturanyi ni byiza kuko Ese uje kugura, uje mu iperereza? Sha, nyisanzura, utuza, sha tuza, ni ukuri sibyo. Karambo. Harera sinumira n'ibiri wavuga, nta soni. Mvira mu rugo vuba, zamu zamu, va hano, sohora hano umugabo hano.